Ibice by'umubiri babikura. Byagashwingi. Hagakura inda, ntabwo ari inda, nako ni inkondo, hanyuma hagakura n'ibirenge. Byagashwingi. Wagira ngo warize serabeto, ntabwo yiheta. Noneho mva rero mbwira ikintu byamubaye ejo bundi. Uno mucamo yongoze ngo agiye gutereta icyana. Uzi ibintu byakabaye aka kajama? Urabasanga rwaba uruhinja. Uzi umuntu, uzi ukuntu umukobwa yahise amubwira? Umukobwa yaramubwira ati: "Usibye ngiye kuba ntagukunda, n'umurambo wanjye ntiyagukunda, ugize umuzimu wanjye aho ntiwagukunda." Byagashwingi. N'igicucu cucu cyanjye, mana, si ukizi igicucu, mana, ubwo nacyo ntabwo cyayo. Umutima yarasebye. Byagashwingi. Ariko jimuzi n'ibindi. Umva, mana, warasebye mwana. Tureka umuntu abanza. Umva njye ntabwo ibintu ni njyewe muri kuvuga cyane, ntabwo ari njye. Basebye. Ariko tugiye kurwana, twarwana mani. Aya ntabwo ujyana, aya nta mpamvu yo kurwana nawe. Ujye wemera, emera mwana, warasebye mwana, emera mwana. Byagashwingi. Akubize kuri Ngo niyo yapfa n'umuzimu we ngo ntiyagusha. Warasebye mwana, emera mwana, emera basi. Kandi muzira kwihagararaho mwana, emera mwana. Wemera. Warasebye, ugize mwana Shaiva, warasebye. Jama aba yagiye he kwe ubu ngubu? Ugize we Moses. Uyu nguyu usahari. Wibagiwe se? Ugize gushaka. Byagashwingi. Umusaza, reka njye kure icyo cyose mwana. Ugize. Byagashwingi. Icyavuyemo se? Ndababwira uko byagenze mwana. Ugize. Ntiyahuye n'ikibazo. Ah, yagoranye. Byagashwingi. Mwogere mani, mwogere, mwogere. Ni sawa, ariko ngize amahirwe ndababonye. Ko wari utubwiye ngo ugiye kureba icyuki se, akanya biciyemo. Nyine niho naringiye mwana. Byagashwingi. Ahubwo mwebwe noneho gafite ntangire. Gushaka agakingirizo. Kamwe konyine. Njye noneho Ugize. Hari umunyabuzima. Ey, icyo gitekerezo ni cyiza. Nari nzi ko ngiye kukagura kuri butike. Hari kuri butike ni kure, kandi umunyabuzima ni hafi, urahita ugerayo. Uyu arahazi. Reka njye no, reka njye mwana. Urangana, musoze sha, musoze.